Yes, reka ngushimire cyane udukurikirana kuri YouTube channel yacu ni Byambare TV. Nizere uko umeze neza cyane. Iyo umeze neza rero natwe tuba tumeze neza. Tugeze amakuru y'imyidagaduro, amakuru y'ibyamamare abagezweho hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Udukurikirane rero ukaba utarakora subscribe, uyu ni umwanya mwiza cyane wo kureba aho ngaho hasi hari buto y'umutuku yanditseho subscribe, no ikandaho kandi no kunze ugira byegeranye. Ndabyizi neza, ndabyizeye, ntashidikanya yuko uzajya ubona amakuru yacu uri mu bambere. Tukugeza amakuru y'imyidagaduro, amakuru abagezweho hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Tuba twaregiye tugushakira rero amakuru ari kuvugwa cyane cyangwa se amakuru abagezweho ku mbuga nkoranyambaga mu gutangaza amakuru bitandukanye. Kuri ubu ngubu rero inkuru ngufite cyangwa se inkuru nakubwira ni inkuru iri kuvugwa cyane mu gihugu cya Cote d'Ivoire. Ni inkuru iri kugaruka n'ibitangazamakuru byinshi, ni inkuru yakoze abantu benshi ku mutima, ni inkuru abantu benshi bari kuvuga bati wow. Ni inkuru abantu benshi bari kuvuga ngo wow. Ni inkuru abantu benshi yabashimishije, ni inkuru abantu benshi bari gutanga ibitekerezo. Nawe rero niba ufite igitekerezo ushobora gutanga kuri iyo nkuru, kuri iyi nkuru ushobora kureba aho ngaho hasi muri comment section ukagira icyo uyivugaho, igitekerezo cyawe kirakenewe. Inyunganizi ushobora no gukora share cyangwa se ugakora na like kugira ngo ukomeze udutere imbaraga cyangwa se udutere umuhate wo gukomeza gushakira amakuru abagezweho. Ni inkuru yavugishije abantu benshi, reka nongere mbisubire. Ni inkuru iri kuvugwa cyane mu gihugu cya Cote d'Ivoire. Umusore n'inkumi bakoze agashya, bakoze ibintu bidasanzwe, bakoze ibintu bitamenyerewe, bakoze ibintu ntarabona kuri iyi si, bakoze ibintu nanjye ubwanjye kurahageza aka kanya ntiyumvisha uburyo babitekerejeho. Bakoze iki? Bakoze iki? Bakoze iki? Bakoze iki? Fora bakoze iki? Jya aho ngaho hasi tubwire muri comment, bakoze iki? Bakoze ibidasanzwe, cyo ndi kukubwira, bakoze ibidasanzwe. Ni ibintu byakoze abantu benshi ku muti. Umusore n'inkumi biteguraga gukora ubukwe, bari bamaze igihe cy'amezi arindwi bategura ubukwe bwabo, barashatse intwererano, barakusanyije amafaranga. Ariko mu gitangaje nubwo bakoraga ibyo byose, tuzi yuko iyo umuntu ari kwitegura ubukwe cyangwa se agiye gukora ubukwe, agura ibirongoranwa, akagura ibizamufasha mu rugo, agashaka impano, agashaka n'ibindi bintu byinshi bisaba amafaranga bizabafasha muri ubwo bukwe bwabo. Aba ngaba bo amafaranga babonaga ayo batwereye, ayo batwerewe, ayo bahawe n'inshuti zabo, ayo bahawe n'imiryango yabo, ayo bakoreye, ayo bagombaga gukoresha ubukwe, barayakusanyije agera mu bihumbi birindwi by'amadolari, agera kuri miliyoni zirindwi z'amafaranga y'u Rwanda. Bayashyira ahantu hamwe, bayakubita ku ruhande, ubundi baravuga bati reka dutegereze itariki y'ubukwe igere. Muri uko gutegereza rero abagombaga gutaha ubukwe, ikindi kintu batigeze bakora nanone cyatangaje abantu, muri uko gutegura ubukwe bwabo ntabwo bigeze batangaza aho ubukwe bugomba kubera, gusa batangaje aho bagomba gusezeranira, ariko ntibatangaza aho ubukwe bugomba kubera avenue cyangwa se aho baziyakirira cyangwa se ahazabera imihango yo gusaba no gukwa. Ntabwo bigeze batangaza. Icyo batangaje ni ikintu kimwe, batangaje aho bagomba gusezeranira mu mategeko. Amafaranga barayakusanya, barayarundanya, benshi agera muri miliyoni zirindwi z'amafaranga y'u Rwanda. Baravuga ati aya mafaranga niyo twagombaga gukoresha ubukwe, barayaterura ibihumbi birindwi by'idolari. Umusore n'inkumi bitegura kuba umugore n'umugabo, barayafata bazenguruka karitsiye yabo aho batuye, bagenda barebamo imiryango ikennye, ifite abana batiga, ifite abana babayeho nabi. Ya mafaranga bagenda bayabagabanya
bakurikije uburyo babayeho. Abatiga babishyurira ishuri, abadafite ibyo kurya babibagurira, ababayeho mu buzima butaboroheye bagenda babahereza amafaranga, ya mafaranga yose bari barakoresheje cyangwa se bari barafashe yose bari bafite yo gukoresha ubukwe, bayagabanya abakene, impfubyi, abapfakazi baturanye nabo. Ubundi barifata uwa babiri, bahamagara ababyeyi babo, umukobwa ahamagara nyina na se, umuhungu ahamagara nyina na se, n'umufotografe bajya gusezerana. Bajya gusezerana, basezeranyijwe na meya w'umujyi w'aho batuye, niwe wabasezeranyije ku munsi w'ubukwe rwose. Urabona yuko ari ibintu byari bimeze neza. Bavuze batatu kugira ngo twebwe dufate amafaranga y'ubukwe, amafaranga twaruhiye, amafaranga twakoreye, tugende tuyarye n'inshuti n'abavandimwe umunsi umwe. Aya mafaranga reka tuyafate, tuyafashishe imiryango itishoboye, tuyafashishe abana batishoboye, abana batagize ubushobozi bwo kujya ku ishuri, tubishurire amashuri. Ubundi natwe tujye wa babiri gusezerana, kuko nta kindi bidusaba. Bafashe imyenda rwose, urabona yuko mu myenda myiza y'urwererane, mu dukoboyi dusa tumeze neza, bajyanishije mu nkweto basanzwe bambara, baravuga bati uyu ni wo mwanya wo kugira ngo dusezerane nk'umugore n'umugabo, ariko tudakoresheje amafaranga menshi. Amafaranga bishyuye ni amafaranga bishyuye umukameramane n'umufotografe, bo bafashe amafoto y'urwibutso y'ibi birori byabo. Ubundi baragenda barasezerana, bari kumwe n'ababyeyi babo bane, ababyeyi babiri b'umuhungu n'ababyeyi babiri b'umukobwa. Kandi ubwo bafashe babandi twita pare na mare, ntabwo bigeze babakurikira. Undi wari uhari ni meya wabasezeranyije. Ubundi ubukwe burataha, ubundi ubukwe bwose buravugisha abantu, ubundi ubukwe burandikwa, ubundi ubukwe buvugwa mu bitangazamakuru bitandukanye byo mu gihugu cya Cote d'Ivoire. Ubu ngubu niyo nkuru iri kuvugwa cyane, yaba abageni bafashe amafaranga yabo yose bagombaga gukoresha mu bukwe, bayahereza abantu b'abakene baturanye nawe, arababwira bati namwe nimugende muryoherwe, mugende mwenjoyinga, aya ni amafaranga twagombaga gukoresha ubukwe, ubukwe bwagombaga kuba umunsi umwe, turayafashe turayabahaye, namwe mugende mumere neza. Amafaranga tuzatunga, amafaranga tuzakoresha mu rugo rwacu, ni amafaranga tugiye gukorera turi abantu babiri nk'umugore n'umugabo, n'ayo twakoreye mu bukobwa, ayo twakoreye mu busore, ayo twakoreye mu bukumi, ayo yose bayahereje abatishoboye batuye mu gace k'iwabo, kugira ngo nabo babashe kubaho neza. Ubundi ubukwe bwabo burakorwa, bwakozwe, basezeranye, meya niwe wabasezeranyije. Rwose wabonaga ari ibintu byiza cyane, n'ibintu abantu benshi bishimiye. Wabonaga yuko ari ubukwe abantu benshi bagiye batanga ibitekerezo bakavuga bati wow, ibintu ni byiza. Iyo abantu bose bameraga gutya, ariko ntabwo abantu bose bamera gutya ngo bikunde, kuko hari abantu ukunda ibirori, abakunda ifoto kugira ngo ifoto yabo izagaragare neza, kandi ifoto ntabwo yagaragara neza, urabona bimeze gutya. Ariko urabibona yuko mu by'ukuri bari baberewe. Niba rero nawe ubishimiye cyangwa se hari icyo ushobora kuvuga kuri aba bageni, ushobora kureba aho ngaho hasi, hari ahantu ushobora gutanga igitekerezo, ukaba wakwandika icyo ushaka cyose, wagira igitekerezo, wabashima, wabanenga, byose bimwe. Rero niba kandi udukurikirana utarakora subscribe, uyu ni umwanya mwiza cyane wo kureba aho ngaho hasi, hari kutu y'umutuku yanditseho subscribe, niba kandi aho kandi ukunda ugira byegeranye, ndabizi neza bizajya bikorera kuri tubona amakuru yacu. Bambere njye rero bahita gasake gasaza gasore kandi kuvuga amakuru kihuta waridu waridazi. Iyi ni imwe rero mu nkuru ziri kuvugwa cyane muri Cote d'Ivoire. Nizere yuko rero iyi nkuru nawe wabashije kuyumva. Amakuru yacu rero niyo nakagaruka. Reka nizere yuko ukomeje kumererwa neza, nizere yuko ukomeje kugubwa neza. Ciao ciao.